Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry My family, my first ministry. Turabakunda kandi turabashimiye kutugana, turabashimiye kwemera kuba mu muryango wa My family, my first ministry, umuryango wanyu wacu twese hamwe. Bientôt on va célébrer 100k. Tugiye kuza celebratinga ibihumbi jana. Rero mube hafi no ruhare rwawe ni harimo akazi kawe harimo kuboko kwawe harimo umutima wawe turabashimiye cyane. Kindi turashimira batugana tubashishikariza kwandika message ntimurakazwe ntimubabare ntimwinube ntimwivumbure kubera ko tutitabye kubera ko iyo turi mu kazi ntago twitaba telefone so wakwandika ka message hanyuma tugapanga uburyo twazabonana niba ukeneye privacy niba ukeneye ko tubonana entre nous uyu munsi tugiye kuvugana ibintu bine by'ingenzi bishobora kugusenyera sibyo cyangwa se wenda bitana gusenyera bikagukereza mu buzima ikindi kintu barakuvuga ngo hari ikintu kitakwica ariko kikagukereza mu buzima icyo kintu ni kibi cyane so turahari hano rero kugira ngo twubake urugo giprofessionnel twubake urugo tubitekerezaho tugire self awareness tubitekerezeho tubyubake tubikunze tubyubake tubizi tubishaka ndabizi neza ko twese ako kantu gashobora kuba karatubayeho rimwe cyangwa kabiri aho ugenda mu mutwe ukumva uri absent mind sinzi niba mwe kari kabaho ariko kabaho ushobora kuba unatwaye n'imodoka ariko hakagira akantu kagucamo ukumva ntabwo uri conscient tu n'es pas dans le présent wagiye mu bitekerezo waba mu ishuri hari igihe kabagaho kumva ntago uri gutekereza no mu rugo rero ibyo bihe bibaho hakaba igihe icyo ngicyo nicyo kintu cya mbere ngiye kuvuga ikintu attitude cyangwa mentality cyangwa ibitekerezo bishobora kugusenyera urugo cyangwa bikagukereza mu kubaka urugo icya mbere ni ukubaka urugo utari conscient uta uri mu nzozi sibyo hari ukuntu umuntu aba ari absent mind hari minded mu rugo ukaba uri mu rugo nyine ntuzi niba uri umugabo cyangwa niba uri umugore cyangwa uri umwana muri urwo rugo tu es absent totalement mu mutwe ntuhari nyine we icyo gihe ntibikubuza kuba ukora inshingano zo mu rugo ukagenda ugakora akazi ugataha ariko nturiho akenshi biva bijya kuba mu rugo ari uko bikubamo kenshi utazi kuviva le moment présent hari abantu amarangamutima yabo yapfuye abayeho nk'ikirobo gusa akabaho nko mu nzozi ahantu sinzi niba biri ababaho hakagira periode runaka cyane cyane iyo mu bwana ushobora nko kwibuka uko wafilinga agakiriya gihe ukumva ntago wari ubabaye ntiwari wishimye tuete la wari uri aho gusa utazi ukuntu umeze so ibyo bihe mu rugo biradindiza cyane mugize imana mwabibamo mwembi mugabo n'umugore mwese mukiberaho aho hantu muri ako gahuge ntazi ahantu abantu baba bari ariko ibibi ikintu kibi cya nyuma cya mbere kibi ni ukuba umwe ari we umeze gutyo undi ari kumwitegerereza ku ruhande uhita ubona like it's crazy uyu muntu abayeho gute ari aho nyine ntagira ikimushimisha ntagira ikimubabaza ntaba excited positively or negatively ari aho icyo kintu ni ibihe bibi cyane kirirwa ureba kuri TikTok ukirirwa uzamura udushot ukabona mbayeho burira bugacya bukongera bugacya bukira bukongera bugacya ntabwo uzi kubara iminsi yawe bible niyo ivuga ngo unyigishe mana kubara iminsi yanjye uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge zaburiya 90 mirongo cumi na gatanu so hari ukuntu umuntu abaho atabara
ni nko ku depansa utabara ufite amafaranga ntujye umenya ngo hinje aya ntujye umenya ngo hasotsa uyiberaho gutyo tu ukarya ntuzi ngo ibiryo birimo umunyu cyangwa birimo amavuta ntibiryoshye ntibinabishye ukarohayo ni igihe ubwonko bwawe babusa nkaho uri dormant buryamye so ibyo bihe rero mu rugo ni bibi ni bibi. Pay attention, ongere wikangure, ukangure nk'imitsi yawe, wikubite gutya, ongere utekereze, birashoboka ko umugabo wawe ari muri ibyo bihe, birashoboka ko umugore wawe ari muri ibyo bihe, birashoboka ko nawe uri muri ibyo bihe. Ukanguka gute rero, uribaza. Wibaza utubazo, ukavuga ati nk'ubu mu myaka itanu y'urugo rwanjye nzaba ngeze kuki mu myaka icumi nzaba ngeze kuki mu myaka makumyabiri nzaba ngeze kuki mu myaka mirongo itatu y'urugo rwanjye bizaba bimeze gute ese uyu mugabo ntabwo ari bibi kwibaza ngo uyu muntu arankunda uyu muntu turi kugenda n'urugendo rungana gute ese turi kugenda kuyihe pa kuwuhe muvuduko umupartenaire wanjye umugabo wanjye cyangwa umutware wanjye cyangwa umufasha wanjye aragenda ndagendera kuri rythme ese ndi kumusiga cyane niba umusiga cyane kuzasubira inyuma kujya kumuzana bizakugora kandi muri points zose financièrement ugomba kubitekerezaho émotionnellement ugomba kubitekerezaho rythme mutekererezaho ushobora kuba uri kwiga ukiga ama PhD uri kuyabona ntutekereze ngo nimara kubona PhD nzaba mfite imitekerereze y'umu docteur umugore wanjye cyangwa umugabo wanjye ari mu bucuruzi cyangwa ari mu kindi kintu ntazi ntago turi kuri meme onde y'imitekerereze ese umunsi nzaba ndi gutekereza nk'umuntu w'umushercheur umuntu runaka w'umu expert mu kintu runaka umugore wanjye acuruza nk'ibirayi mu isoko cyangwa amakara tuzaba tutaha tukagira ibitekerezo bitekereza kimwe cyangwa se aya mashuri ndi kwiga ni nkomeze nige ariko urugo ruzagira ikibazo mu myaka itanu iri imbere cyangwa mu myaka icumi kuko byanze bikunze wowe n'umugore wawe n'umugabo wawe muzaba mutagifite imitekerereze imwe ese nkore iki kugira ngo tuzamure level y'imitekerereze ijye kuba imwe icyo kintu tugomba kugitekerezaho bitabaye ibyo waba uri kubakira kuzasenya mu gihe kiri imbere uri kwikorera ibintu just reve zawe uri uraza komplisa ushobora kuba utazi ko nyuma yo kwiga amashuri menshi hari ikintu bizazamura kiki ego muri wowe ejo n'ejo bundi ukikangura koko usigaye ubona uru rugo rutakiri kuri urwo rwego uyu mugore wanjye cyangwa umugabo wanjye asigaye afite imitekerereze like kubera ko wirirwana n'abantu batekereza mu bundi buryo so icyo kintu rero ugomba kwirinda kuzakererwa cyane niwiga nk'umunyarwanda aravuze ngo mwene nyoko ni nabyara uzabyare ntago tuba turi mu marushanwa kuvuga ngo umugabo niba agiye kwiga nanjye njye kwiga ariko mugomba kwicara mukabitekerezaho apana kubitekerezaho sur le plan financier gusa ari ukuntu mwicara mugatekereza ati ngiye kwiga seri muzihangana ko ninjya kuinvestisa mu mashuri tuzakena bizasaba kurya nabi bizasaba kwambara nabi financièrement mukabyumvikanaho ngo yego tuzihangana ariko point émotionnel point intellectuel iyo ngiyo nayo mugomba kuyitekerezaho ese mu gihe umugore azaba hari abantu batanga amabourse yo kujya kwiga bagahita bapanga n'umuryango wose ntabwo burya baba bakoze amakosa cyangwa ntabwo ari uko baba bayobewe baba bainvestishije ni ukuvuga ngo icyo gihugu wagiyemo uba uri kumwe n'umugore wawe n'abana bawe byonyine environnement irabatravaya mu mitekerereze yanyu ikindi kintu cya kabiri naba ari kwiga iki nawe ukora udufomasiyon tumwe na tumwe kugira ngo muzamuke muzamukire hamwe naho kuvuga ngo uwo yagiye kujya muri monde iyi undi agiye kujya muri iriya monde muhita musigana noneho ugasanga compatibilité nanone irongeye iratakaye ibyo bintu mubitekerezeho ni muzajya mutekereza ku kintu ntabwo ari ukubitekerezaho financièrement gusa urasenga cyane urasoma bible cyane uri urazamuka spirituellement kurusha umuntu wawe uri hasi nibyo bya bindi usanga abapasiteri benshi cyangwa abakozi b'imana benshi umupartenaire wawe umugore wawe cyangwa umugabo wawe ari we ugufasha kwica ministry yawe kwica umuhamagaro wawe ukurimo kubera iki warazamutse uri kuri level yo gusenga iminsi ingahe amasengesho angahe meditation ziri ku rwego rwo hejuru hanyuma ari umugore wawe cyangwa umugabo wawe ari hasi hakurya ifoko tuzamurana niba mugenzi wawe ataragera kuri urwo rwego
manuka umutegereze gatoya yumva icyo amateraniro avuze cyo yumva icyo meditation ivuze cyo sino afite kuna kuvangira akaguhananura hejuru wagiye akaba yakumanura ni plan zose z'ubuzima uko wiga nge wihangana mwigane uko umenye ibintu byinshi wihangane n'umuntu mubana n'uruhande rwa ni nko kuvuga ngo ndajyana kuboko kwibumoso ukoko kwiburyo ngusige nubundi elasticite na tanyuka cyangwa nkamanyagurika niko ingo nyinshi rero zagiye zisenyuka umwe yagiye zamura uruhande rumwe unduka musigiyo so diza madame asigaye mu bana ari gukora ibyo none ugasanga nawe n'umugabo ntabwo ari kuvaloriza akazi k'umugore mu rugo ari waraho education abana ari wara gukorera ibyo wakagombye kubikora kugira ngo ube uri kwiga cyangwa ube uri mu bindi bintu rero wagaruka ntuvaloriza ibintu umugore wawe yakoze ugasanga nanone uramwishe emotionnellement icyo kintu tukiteho cyane ikindi kintu cyica urugo gisenya cyangwa kikakereza ni kuba mu rugo nkaho uri arbitre ubundi urugo tugomba kugira passion yo kubaka twembi gukorera muri team kandi ikindi cyo kwifuza twembi turabubatsi sibyo turi kubaka urugo niyo twabyita ngo umwe ni umufasha undi ni umutware nta kibazo ngewe niko nemera ko niko Bible ivuga ko umugabo ari umutware umugore akaba umufasha uyu mutware agomba kugira vision y'ahantu atwara urugo uyu mutware agomba kuba hari ibintu runaka specific ngewe nje kumufasha hanyuma ushobora kuba wisanze waje kuba umufasha w'umuntu utagira vision ubwo icyo gihe nabwo uzamufasha gushyiraho vision kuko nicyo kintu kikuzanye nk'umufasha ari giye turuha abagore ugahita uruhuka uvuga ati ah nge ndabona ndi gukora ibintu byinshi ariko umufasha ni kumufasha muri domaine zose wamufasha gusettinga goals wamufasha kandi icyo gihe umenye ko nibuje kuba umufasha w'umuntu utagira umurongo azifuza kumufasha kubaho bitagira umurongo nushaka kumuha umurongo kandi nta wagira bizaca mu nzira y'intambara ariko uzabikore witonze kuko hari igihe hari cyo kintu ubuje kumufasha gushyiraho so kuba umufasha rero ntabwo bisobanura ko uburaho ngo utagira icyerekezo cyangwa utagira icyo uje gukora niba umuntu ari gupfa umufashe gupfa cyane oya ntabwo ari cyo kintu tuba tuje gukora so navugaga ko kuba mu rugo nka arbitre ni ukuba nk'indorerezi cyangwa nk'umuntu w'umukoce uri kureba abantu bari kubaka hariya icyo kintu mu rugo kirahaba hakaba igihe umugabo agejeje nk'umugore mu rugo agasa nk'umuntu witaruye aje kureba uko wowe wubaka urugo wowe kuyu ni umugore nyabaki aje nko kukwe ni mu inspecteur uje kureba yo kuyu mugore buri urabona bimeze gute uyu mugore se buri azabyara ashobore kurera dore ukuntu aho umwana mata dore ukuntu adashobora kukonsa ni nk'umuntu w'umu arbitre ushinzwe kureba ibyakunaniye n'ibyo ushoboye kenshi akanareba n'amakosa cyane bishobora kuba n'umugore akahita yitarura agahita avuga ati reka ndebe nk'uyu mugabo duhuye n'ikibazo yabigenza ate ese iyi credit azayishyura gute uri wavuye mu mukino wavuye mu kibuga wigize arbitre wigize umutoza wigize umu inspecteur wo kureba ibyananiranye aho ni cya gihe uba ushobora kuba ufite ikiliste kinini cy'ibintu mu partenaire wawe adashoboye eh umugabo wanjye dore ikindi cyaramunaniye dore iki kuva twabana iki n'iki n'iki ntituracyigiraho ibi byaranze dore umuntu kuva twabana dore bimeze gutya eh ibi yabitangiye n'ubundi tukibana uri inspecteur so iyi attitude ntago yubaka urugo amakosa y'umugabo n'umugore ni ayanyu mwembi gusobanura ububi bw'umugore wawe ububi bw'umugabo wawe nk'aho wowe wari umu arbitre ushinzwe kwandika umugenzacyaha wo kwirwa uvuga ibintu bitagenda wowe wamufashije iki we work as a team sibyo turimo turakora mu nyungu zimwe ntabwo nzi niba abakinnyi iyo bari gukina bashobora kuba hari ukuntu umwe ashaka kuexpoza intege nke za mugenzi we kugira ngo bigaragare ko babuze igikombe cyangwa
kubera kanaka ukinira kuri kangahe ahubwo bakorera hamwe ihanyuma insinzi kaza kwitwa iya bose nagashobora kwirata ko yashizemo igitego yagihawe nandese umupira niwe wawukuye hakurya hari ukuntu bigenda bihuza huza niyo mpamvu ekipe iselebrera yose cyarimwe rero mu rugo iyo tutari gukora an ekipe umwe ari umugenza cyaha wo kuexposa intege nke za mugenzi we icyo kintu kiradindiza voir même gusenya bene izo ngo zindi ngapo zisenyutse no seulement no gusenyuka na ya myaka mwihanganye iba nk'ikisi nk'imyaka ijana ibi myaka yo kubihirwa kubera ko ari wowe wirirwa ugenzura mugenzi wawe umutunga gatoki ntago wishimye nutungwa gatoki nawe ntago hishimye ntago nawe wabikunda ko bahora bakuvuga nabi baguciraho iteka urumugabo umeze gutya urumugore umeze gutya kandi uje usanga iyo attitude igeraho ikandura nimunamenye nuwayizanye umugore avuze ibi umugabo avuze iki wandi nawe agahita atangira kwisobanura nawe akisobanura ashirishamo niba ngewe ntakora iki wowe sukora iki wowe sugira utya iyo mentalite irasenya mushyire hasi amaguru dushyire hasi agapira twubake dushaka ikintu cyiza cyakuba ku rugo nawe ubundi guhora tureba ngo wowe ukora ibi ndakora ibi wowe ntuzi ibi undi ntakora ibi dushyire hamwe ibyiza dukora tuzamure twese tuzamurane tugiye kureba intege nke nta muntu utagira intege nke sibyo kuko umuntu akozwe ukuboko kw'iburyo ntikureshya n'ukw'ibumoso ukuguru uburyo ntikureshya n'ukundi amabere natwe abagore ntabwo areshya aya maso mubona ntareshya amatwi ntareshya habamo utuntu tumeze gutya ariko ni byiza uko kuntu bitangana biforma ikindi kintu cyiza rero mu rugo nabwo tugomba kwitonda tukitoza utwo tuntu ako kantu kagira ikindi kintu cya gatatu kibishya urugo ni victimisation hari abantu bahora mu giswahili twe twabyitaga kalialia nk'abantu umwana murizi ntakurwa urutoze uhora ari victime njyewe banyimye ibi baciye ku bandi barabasuza njyewe banga kunsuza njyewe abandi bose mpanange abagore bose baguze amamodoka ni njyewe utagira imodoka njyewe ni njyewe wasigaye njyewe ni njyewe wagowe abagabo hano hanze barubashywe abandi bagore bifata neza ariko umugore wanjye njyewe naragowe iyo ufite victimisation victim spirit uhora wumva waragowe uhora wumva ni wowe umuntu ufite agahinda ninjye utsindwa buri gihe ninjye ugira gutya buri gihe nakarwara kari psychologique karembeje kaba urembye ariko mu rugo kabiha pe kabiha uwo rushaka utuntu tutagenda nitwusobanura uwo rukritika utuntu twose kandi utwishyiraho weho wanyimye lifti cyagiye warambabaje cyagiye wangize gutya dore none gushobora no kunsaba imbabazi njyewe mama wanjye uramwanga iwacu ntubakunda ibirori by'iwacu ntubijyamo iby'iwanyu nibyo bushyira imbere utuntu nk'utwo two kwivictimiza bishobora kuba ku mupapa bishobora kuba ku mama hari abagabo baba victimizatere bayi victimiza biragatsirwa n'ururana kabona ari umugore ubikora nubwo n'uwo mugore nawe bibishye kubana nawe ariko iyo attitude singiye kuvuga ngo iryoshye ku mugabo cyangwa ku mugore ariko nimbi ngomba gufata remède yo kuba umuntu ufite endurance endurance itandukanye no kwihangana hari ukwihangana mu buzima igihe ibintu bikomeye bije ariko endurance n'ubushobozi wiha hamwe n'Imana bien sûr tubisengere Imana iguhe mu kinyarwanda byose byitwa kwihangana ariko endurance ni nko gukomerera mu kibazo sibyo gukomerera mu bihe bigoye atari ukurira doko ubukene buraje urize nkaho ari wowe wa mbere ukennye ku isi kandi wenda by the way no nubwo nakennye byo kubura ibyo kurya nubwo no kubura ibyo kurya bishoboka ariko gira endurance menya guca mu bibazo kigabo sibyo witware kigabo niba urwaye rwa ara kigabo niba urwaje rwaza kigabo usurirugurira narwaje ku mastatini wowe washyizeho amagambo y'agahinda buri gihe ni wowe mu buzima nta kintu uri gucamo abantu bataracamo gupfa nta utazapfa nta n'utarapfusha sibyo
kwivictimiza yo noneho habaye iki noneho oncle w'umuturanyi wanjye yapfuye yo noneho dore yutangiye utwo tumentalite isi kuzanira ibisa nk'ibyo ushaka kureba iyo ukunda kurira amarira araza we ukajyurira ukaririra nabo utazi nabuzi abo bazi batazi ukapfa kurira gusa so ubuzima bukeneye dukeneye endurance dukeneye endurance nakomeje kwivuga ni n'ubushobozi umuntu yihingamo bwo gushobora guca mu bihe bigoye by'ubuzima sibyo tuzakena dushobora gukena dushobora kugira credit bikagera aho bateza na cyamunara ushobora kugira amadeni partout ushobora so iyo bigeze mu bibazo bikomeye ese uhita uhindukira na mugenzi wawe uti ni wowe wabiteye ni wowe iyi credit narakubwiye tujya kuyifata mana yanjye dore ese ko bigeze ahantu ari uguteza cyangwa gushaka ikindi gisubizo uragira ngo ngirene sibyo victimization ni igihe tugeze mu bihe bikomeye wowe ugatangira gutungana intoki anga ntitugiye kureba ngo ninde wabizanye ninde utarabizanye tugiye gushaka ikibazo igisubizo cy'ikibazo turi hagati mu mazi abira kandi n'umugabo n'umugore kandi turi kumwe kwirirwa ugenda uvuga ati uriya mugabo naramubwiye yanga kumva uriya mugore naramubwiye yanga kumva turekeraho victimisation dushaka igisubizo cy'ikibazo vuba byihuta sibyo ashobora kuba umugore wawe yararangaye agakora ikintu runaka yego yakoze ibi bigenda gutya ariko se aho bigeze hagati hano uragira ngo bigende gute urumva dusipoze nk'ikibazo wenda kiba kiremereye umugabo cyangwa umugore yaguciye inyuma aragenda azana indwara ashobora kuzana hepatite ashobora kuzana bya zona ashobora kuzana indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ni nyinshi ashobora kuzana n'iyo sida tuvuge wenda yazanye sida yazanye hepatite yazanye biki cyangwa se yagiye kunywa inzoga yifashe nabi mu mubiri bitumye agira ikirwara runaka ese kandi ingaruka zacyo ziraza kukugeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi uzahora urira uti mana narwaye sida kubera uyu mugore kubera uyu mugabo cyangwa uzagira endurance wayisaba imana ariko nanone ukongera ukitravaye travail personnel cyangwa ugashaka nk'umukansela akagufasha kumva ibintu uri gucamo no kugira imbaraga zibicamo so icyo kintu cya victimisation uyu mugabo naramubujije inshuro nyinshi umugore naramubujije inshuro nyinshi ibi bintu bye byo gutaha amajoro ibi bintu bye byo kugira gutya na gutya none dore ikintu cyabaye niba twarwaye ubwo yes etape za grieving zibaho ubanzurire ubanzu byakire unanirwe kubyakira ariko igihe kimwe ukarabe urangize ikiriyo ukurikiriyo ubeho ufata imiti neza kandi ntago bisobanura kupfuye nta n'indi kubwiye se kupfuye uyu munsi tugiye rusororo cyangwa handi hantu hapfuye bose twasanga bishwe niyo ndwara nicyo kintu uri gutekereza ko kigiye kukwica no way hari abantu bapfa batarwaye hari n'abantu barwara ntibapfe so ibyo rero byose ni parti y'ubuzima victimisation guhora urira wibutsa mugenzi wawe nari narakubwiye kutakoze iki njye narakubwiye kandi ibi bintu byawe narakubwiye ko bizabyara ishyanuka narakubwiye izamara umwaka ikamara imyaka ibiri ikamara imyaka itatu reka nkubwire birabishye hari n'abantu benshi bakora divorce muri ibi bihe ufata umwanzuro wo kudivorsa ntaba ari n'uwakorewe ikosa ahubwo uwakoze ikosa akaba ari we uhunga just kubera ko yananiwe kubana n'umuntu uhora umwivictimiza njye wankoze ibi cyagiye wanciye inyuma cyagiye warankubise cyagiye wanyimye amafaranga muri cyagiye cy'ubukene igihe warukize waranyikuyeho waranyishituyeho so victimisation tukareke ibyo bintu usibye no kuba biri bugusenyere biranagukereza nta n'ikintu biri bukumarire birazana mudu mbi mu rugo birakwambura icyubahiro cyawe birakuvanaho igikundiro birakwica tout simplement mu gihe usabwa gushiftinga no kugira endurance imana iduhe ariko kandi niba wumva atari ko bimeze ushaka umuntu wagufasha kongera gusubira mu buzima busanzwe icyanyuma ni mentalite ivuga ngo ni akazi ki hari abantu bitarutsa ibintu kandi ni ukuri ingaruka zizakubaho ukabona umuntu wawe ariho arica ibintu ariho arangiza ibintu ukabyirengagiza ngo biramureba ni akazi ki nashake na kantu kabi
ni traumatisme psychologiquement aba ufite ikindi kibazo ariko nkubwire wowe uri kundeba uri muri yo eta uri yo muri yo mudu yo kuvuga ngo nakazi iki urabizi ko ingaruka muzazisangira urabizi ko ingaruka zizabaho wamubwira ku neza hari nibyo dufata n'ibyemezo bikakaye ushobora gufatira icyemezo gikakaye umuntu mu rwego rwo kumurinda kuzagera ku kibazo kinini tuvugenda umuntu uri urabona ko akoresha amafaranga nabi wowe ugakomeza ukayamuha ngo nakazi iki umuntu agiye gufata credit urabizi ko nta credit arishyura na rimwe mu buzima bwe neza kandi iyo noneho agiye gufata ni nka rundumura ya indi ishobora kubageza ahantu hakomeye wowe ugakomeza ngo nakazi iki nashake abikora uko ashaka nge ntacyo bimbwiye oya ntabwo iyo attitude yubaka urugo irasenya hejuru yo gusenya nibitasenye irakereza nakazi ke ibyo biramureba shira umupira hasi ushira umutima wawe hasi ubanze ukore analyse za ziri positive nurangiza ukore na analyse ziri negative ari giye umuntu ashobora gukora ikintu ukabireba ukavuga uti okay ibi bintu nanalije neza ino situation bizarangira duhombye bizarangira badutereje cyamunara bizarangira ako noneho akabi giye umuntu akubwiye wenda ngo niba udashaka kunsinyira hano dutandukane izo chantage bene izo ngizo umuntu nakubwira ngo niba utansinyiye dutandukane reka nkubwire ntuzemere iyo chantage keretse mwuka w'Imana nagusobanurira cyangwa ukabaza nk'abantu babiri batatu kabona ibyo bintu biri feasible ni wowe uri mu makosa ufite ubwoba bwa failure ariko iyo chantage uzamubwira uti ngaho dutandukane ugiye gukora aventure zawe tutari kumwe sometimes ubona bishobora gushirishamo urubyaro rwawe cyangwa n'ubuzima bwanyu en danger chantage yo kuvuga ngo nudakora ibi ngenda kuri erere ntagufatirane ntabwo ari byo tugomba kubyumvikanaho ku neza iyo emergency iri mwaho udashobora gutuza ngo tubanze twumvikane ibyo bintu ni yihe so thank you so much two tuno tune tutwirinde mu rugo nakagaruka my family my first ministry ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family my first ministry